make. Barafunguye bayibonamo gusa n'abaturage bamwe babaga bari kubyivugira ko bayumvise iri kutaka ubwo yashaka kuyihwanya. None abanyirundo bagakomeza bavuga bati umuntu rwose imbwa yayibazira imbere. Mumba baramamagaye ngo wa mutipe uvomesha hano ngo yishimbwa ndaza mageze kuko usanga ari kuyibaza. Ngo turi no hanze yarabagaga akajya agira gushya ibyuma akakuraho uruhu bye. Imbwa twarayibonye rero tuyibone nabaze neza imeze nk'iyene. Uyu musore wari usanzwe acuruza amazi mu murenge wa Rwezamenyo akagari ka Rwezamenyo ya mbere yaje kugubwa gitumo n'inzego z'umutekano arimo abagira imbwa muri aka kazu k'amazi yacururizagamo amazi. Bamwe mu baturage bamubonye bavuga ko ibingibi bitari bikwiye dore ko banavomaga aya mazi nyamara batazi ko hano habagirwamo imbwa nk'uko babitangaza. Nagiye kubona mbona mumba baramamagaye ngo wa mutipe uvomesha hano ngo yishimbwa ndaza mageze kuko usanga ari kuyibaza. Ubwo polisi yahise ihagera nyine, polisi yageze yanga gukingura ndababwira ati mwe muretse mbanze ndangize kubazwa. Ubwo nyuma yaho baravuze ngo bagiye kurasa urugi nibwo yakinguye nyine basanga imbwa irimo barayiterura barayitwara. Byabaye nka saa tanu z'ijoro ariko yakinguye mu masaa saba saa munani mbere za nijoro. Yatangiye kwibaga saa tanu ariko yakinguye bamutwaye saa munani n'ijoro. Wumva imbwa ngo iramutse ararunguruka babona ngo bararunguruka babona nyine imbwa bahamagaye uwo muhungu nyine ngo nasohoke ngo arababwira ngo nibabanze ngo bareke ngo ayisoze. Bahamagara ngo abayobozi ba ngombwa ko afungura basanga imbwa kuko iramanitse akuriye ihene ziba zimeze. Saa tanu za nimugoroba natambutse igihe ntuye hano hafi none naratambutse ngiye kubona mbona huzuye abantu nkibaza ikintu abo bantu bari gukora mba mbegereye mbona harimo n'abashinzwe umutekano baravuga ngo bagiye gufata umuntu babazi imbwa muri kano kazi akangaza. Noneho ariko nkumva ko ari nk'ikintu gishobora kuba ari igihuha. Byaje gukomera hajemo na polisi hanyuma umuntu baramufata baramujyana. Gusa cyatangaje mu gitondo bwakeye tumubona hanze ahangaha ari kwiregembya. Ngo yari uko polisi hari ni ukuvuga ngo turi no hanze yarabagaga akajya agira gushya ibyuma agakuraho uruhu bye. Imbwa twarayibonye rero tuyibona inabaze neza imeze nk'iyene. Bakomeza bavuga ko ibingibi bitari bikwiye bityo uyu musore yagakwiye guhanwa by'intangarugero. Icyifuzo cyacu abaturage abenshi baravuga ngo akwiye guhanwa kuko ibyo bintu ari ubwa mbere bibaye kumva ko umuntu yabaze imbwa cyane cyane hano mu Rwanda kuko tuzi ko zitaribwa. Byakiriye nabi cyane si uri kumva ari ibintu koko by'u Rwanda. Yambwiye ko yari agiye kuyirya. Ndamubaza se wari kuyimara arambwira ngo ari kuyibabura akagenda ajyaho duke duke. Icyifuzo ni uko twarenganurwa nka ba nyiramatungo yabuze hari umwe hari uwabuze imbwa hakaba nanjye wabuze injangwe nubwo igihe bwanjye ntabashije kuyibona yiciwe aho ngaho ariko nanjye naketse ko nayo ubwayo yaba yarigeze yarazize ibyo ngibyo. Tukaba twifuza ko rero ibi bintu byakurikiranwa abashinzwe uburenganzira bw'amatungo bakaba ari ikintu badufasha n'inzego z'ubutabera zikaba zakurikirana abantu ba nyirakano kazi kaba kabagirwamo amatungo nk'ayo ngayo. Kuko n'amatungo abagwa ba nyirayo batabizi batazi ikintu cyabaye. Gusa BTN TV yagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rwezamenyo gusa ntibyadukundira ko abaturage bakomeza bavuga ko izi nyama akenshi zirangwa muri aka gace ka Nyamirambo ziba ziri mu ndobo amasambusa atandukanye bakeka ko nazo zaba ari iz'imbwa bagira inama abandi baturage kuzajya bazitondera. Natwe byaradutangaje cyane ho gusa twatekereje ko nk'izi samusa zizenguruka ahangaha hose cyangwa tutunyama wabona ari nazo turya tutabizi. Ngendi Jahami iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Dufite bano bajura nyine babatumere nawe batuzengereje. Guhera mu masaa kumi n'imwe igihe twahagereye abo mutwara sibo nta mudugudu nta wakagari abaturutse ku murenge ubwo urumva kandi Martine Bibyinka yageze ku murenge mu gitondo kare kare hagombye kuba hageze umuntu yabo wo kuri ribu yabo wahe ariko wapi. Ngibi byabaye mu rukerero rwo kuri uyu wa kabiri tariki 21 z'ukwa gatatu 2023 ngahinka uyu muturage yari yarahawe muri gahunda ya Girinka yabanje kunyuzwa izinyerera mu cyamo
ikajyanwa n'abagizi ba nabi batari bamenyekana bagera hepfo y'umuhanda mu ishyamba rya leta bakayitsindaho. Ubwo BTN TV twageraga habereye iki kibazo, twasanze abaturage bashungamiye iki gihanga cy'inka n'igikanga cyayo ndetse n'inyama zo mu nda. Abibye inka bari bataye aha agahinda ari kose, badutangariza uko bageze kuri iki gikanka n'ukuntu y'inka yabuze. Bizazane twahuye nabyo ni uko batwibye, bakaba bagiye mu ishyamba rya leta. Uwo muntu waruje gukama iyo nka bapfumuye urugo abura nyine inka, nibwo rero inka bayijyanye nyine, nibwo ahamagaye ba nyir'urugo ati inka bayitwaye. Ubwo nibwo abaturage rero bose babimenye barakurikira aho binono byagiye binyura, nibwo baje rero basanga bayibagiye hano. Nibwo twese twahuriye rero turaza turareba dusanga bayijyanye, hasigaye ibiriye te bano bajura nyine babatumere nawe batuzengereje. Iyi nk'ukuntu bayigeze ko baze bagatema urugo, bamara gutema urugo niba bari baduhubitse ko ntabizi ko uyu muvandimwe wanjye tuva indi imwe akabato bahise bayitwara nyine bakaza bakayibagira hano, tugakurikira amanono yayo tukaza tugasanga amagufwa hano babayivovoye. Hari ikindi kintu wongera ngo twari kubikoraho, usibye ko yagiye kubura abayobozi. Inka rero ayikuye he? Nigira inka bari bamuhaye kugira ngo ijye ajye ayikamibwa. Njyewe byambabaje kuba ari inka yagira inka yari yamuhaye kugira ngo najye abone uko aziturira abandi. Yari yagize intuza irabyara, umwana wayo uza gupfa, none ubwo igeze aho kugira ngo ibangurirwe, none inka yahuye n'ibisambo birayirya. Kuba ari inka y'umuturanyi rero, ibi ngibi bisobanura kuba basanga ntacyo ufite nawe bakakwica. Njyewe ndabona iyi nka yagiye yabaye igitambo cye mbese. Baje kwifatira mu gahanga inzego bwite za leta ngo kubera yuko iyi nka yabuze mu masaha 11 za mu gitondo, bakaza gusanga aho yabagiwe ngo bakihutira kubimenyesha ubuyobozi. Ariko kugeza ku isatanu na 25 ubwo twageraga, nta munyerondo n'umwe cyangwa se umuyobozi mu nzego bwite za leta wari wigeze ahakandagira. Nyine ikibazo gihari urabona bigeze saa sita, nta muyobozi n'umwe urahagera uretse wenda ayo makuru bahawe. None se ubwo abaturage bakorotiriza inyama urumva bari buzihanganira bavuga ko bashaka kuzishyushyamo amazi? Ubwo urumva ni ikibazo. Hakabaye hari ushinzwe umutekano cyangwa hari umuyobozi uhagaze hano mpaka veterineri aje agategeka ko izo nyama bazitwika cyangwa bakazitaba? Guhera mu masaha 11 igihe twahagereye, abo mutwara sibo nta mudugudu nta wakagari nta baturutse ku murenge. Ubwo urumva kandi Martine Bibyinka yageze ku murenge mu gitondo kare kare, hagombye kuba hageze umuntu yabo wo kuri ribu yabo wahe, ariko wapi? Abaturage bavuga ko bakagombye kubaha uburenganzira bakiririza inyama ngo kubera yuko kuva zirimo gutumaho urusazi, ni ikimenyetso simusiga cy'uko abagizi ba nabi bayibaze batasize bayihumanyije. Isazi zagiyeho ntizigomba gupfa kandi twayisengeye, ntacyo tugomba kuba. Ubu mwayirya? Twayirya ntacyo twaba, ntabwo yahumanyijwe mu izina rya Yesu. Isazi ni veterineri ya mbere, iyo basiga bayihumanyije n'ubundi bari kugira gute insazi yari kuzayigwaho igahita ipfa? Nta kibazo, bakuyeho amafiro yabo barirukanka, nuko ziriya nyama zo nta kintu zibaye. Nimushaka mutubwire tujye kwishyurizamo amazi. Aha kandi bavuga ko ikibazo cy'umutekano muke w'ubujura umaze gufata indi ntera muri aka gace, ngo dore ko babishingira ku kuba muri iyi minsi hari n'umuturage uherutse kwibwa imbwa. Ariko se ubu nabigenza gute mwana wa? None se ubu bujura nyine bw'ibyo iyo mbwa, n'iyo mbwa bibye niyo umuko wanjye uri agarasiyane. Iyo mbwa yibwe ryari? Muri iyi minsi ishize, yari yanabwaguye ubu bwana butanu. Mukeka ko nawe yaba yarabazwe se? Aha twabibwirwa n'ikizi, ntabwo tubizi mu izina rya Yesu. Ku murongo wa telefone ubwo twahamagaraga nyiri iyi nka, yadutangarije ko ari kumwe na veterineri, ari nabwo yahisemo buza kuvugana n'itangazamakuru. Nagiye ku murenge kubonana na veterineri w'umurenge. Inka yawe wamenye ko yibwe ryari? Byagenze bitebwo?
Aya makuru yaje kongera gushimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jabana Bwana Shema Jonas ahavuga ko kino kibazo bamaze kukimenya. Okay, ikibazo twakimenye kandi inzego z'umutekano mbere yuko twebwe tuza nk'ubuyobozi hari ibanziriza ibyo ngiye ko tushobora no kudakoresha inama inama ikaba yanayobya iperereza ariko kiba turakizi kimpamye ko kugira ngo abaturage bamenye ko inzego zibirimo ariko polisi za bakayibona RIB bakayibona kuko no bajura bari muri abo baturage ni gahunda gira inka ni gahunda ya leta hari inzego rero zihita zitangiye gukurikirana kugira ngo hamenyekane ababigizemo uruhare. Naho ku kijyanye n'umutekano muke Bwana Shema Donas avuga ko agiye gukorwa iperereza kuba babibyiye inka bakanayibagira mu ishyamba ngo ariko nta perereza ryakorwa ku bujura bw'imbwa. Ntabwo mpamya yuko umurenge wa Jabana ubangamiye n'umutekano mukeya ntabwo ari byo ninzi ibyo wibimbwa iperereza ririmo riri gukorwa ku nka ariko nta gitunda gukora ku mbwa. BTN TV mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi.